kamara sabira abahanzi bose muri iminsi baterinda okay mucho the best way yarabyaye yego Bruce Melody terinda kandi afite abana babo oya akakeneye nundi Kenny Soro terinda urumva The Ben terinda Green Ip terinda ariko se Green Ip azaterinda nyuma ya The Ben kubera ko ni muto yakuriwe urumva Green Ip ufite abana batandatu oya ni 21 anganya na Wiz urumva abahanzi ni gusabira ko batenda Jono kizigenza rwose mbabari ruterinda nubwo Ariel Wiz ya mbere Kenny Soro wiriwe cyakoze mana yanjye we cyakoze mugakote mugakote kiro ka pink ni roza twibukirane twibukirane cyakora umuntu wagiriye Kenny Soro inama yo kurongora utambwira ngo pazo nago yari yambaye ikote ry'umweru Kenny Soro kuri pink yiwe cyakoze mana Kenny Soro arongo icyana cyiza gifite iminwa myiza bajya bavuga ngo urumva bajya bavuga ngo ayi faranga ari kubise haroro no kuri kw'Imana bega icana bega Cynthia we atekereje neza nyine kuri baba hatima kaca ngo yarongwe mu diaspora reba abantu bagiye ngo barongora ba diaspora urumva ibyo subiza nyuta nivugiye mwagiye murongora abakobwa b'abanyarwanda kazi basa neza umwana uryama mu ishuka bugacya mu gitondo ntacyubona ku ishuka gushatse kuvuga ikikama nta muntu mvuse aronkomerekeje se Marako kanu Bruce Melody wigeze ubona agenda akajya kurongora mu diaspora Oyo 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 Nabantu muvuye muri diaspora namwe turabasuhuje kabisa. Anga kuri Oasis TV 1 uyu munsi noneho ebana twagiye kubita icyo bita rocket. Nta rocket ni breaking news. Breaking news. Turababarira. Kenny Soro wiriwe. Cyakoze mana yanjye we. Cyakoze mugakote mugakote kiro ka pink ni roza. Twibukirane twibukirane. Cyakora umuntu wagiriye Kenny Soro inama yo kurongora. Utambwira ngo pazo nago yari yambaye ikote ry'umweru Kenny Soro kuri pink yiwe cyakoze mana Kenny Soro arongo icyana cyiza gifite iminwa myiza bajya bavuga ngo urumva bajya bavuga ngo ayi faranga ari kubise haroro no kuri kw'Imana bega icyana bega Cynthia we atekereje neza nyine kuri baba hatima kaca ngo yarongwe mu diaspora reba abantu bagiye ngo barongora ba diaspora urumva Ibyo subiza nyuta nivugiye mwagiye murongora abakobwa b'abanyarwanda kazi basa neza umwana uryama mu ishuka bugacya mu gitondo ntacyubona ku ishuka gushatse kuvuga ikikama nta muntu mvuse aronkomerekeje se Marako kanu Bruce Melody wigeze ubona agenda akajya kurongora mu diaspora Kenny Soro nago rero ibintu nakoze mwakicaye mukiga koko Sky 2 abantu barongoye ba diaspora babamereye aka message abantu barongoye diaspora tuvugisha ukuri ntabwo bose se babayeho nabi ndeba Kenny Soro abakobo yuraza kumbwira abaniga bose birirwa bice ngo bategereje za diaspora birirwa mu byumba batabyuka birirwa baserera baserera yazamutse muri Canada abantu baravuga ngo azagumayo ngo barangwa ni nk'umukobwa ubiri inyuma ngo afashe $100,000 ngo mukora ngo icyo ngo back statement urumva ngo Kenny Soro ngo agiye guhita kwama umuhungu yifitiye roketi reka ngira inama reka njyewe none mbere yo kugira ngo twanzike ngira inama abagore bafite abagabo inaha baba diaspora mwa bagore mwe mwebwe reka mbabwize ukuri mufite abagabo buretse gatoye reka ngende kure imiriro yanjye mwa bagore mwe reka mbabwize ukuri mwebwe mufite amafaranga mwirirwa mushora muri aba bahungu mugatuma badakora bakirirwa baryamye ngo barongwe za diaspora ugasanga abantu ngo baryamanye za perime mu nzu ugasanga abandi bari bafite utuzingo baraturetse naba DJ uzi baretse utuzise banze kujya ku DJ mu tubari ngo bafite ngo za diaspora abahanzi banze kongera gukora muzike ngo bagiye kujya muri Amerika ese ubundi mwagiye mubaha amafaranga bugashinga business bagakora ngo birirwa baryamye ngo bagaramye ngo bari kuri chat noneho babaye imandwa
ujya kubona ukabona umuntu igasambira zirageze ari kwikopesha akabyeri ngo musa ngo sambira zirageze ngo ngiye kuvuga ngo ngiye kuvugisha umugore nyamara mumaze guhindura abahungu bacu imbwa umva abahungu bacu babaye imbwa urumva mwanze ko bakora ngo barongwe za diaspora ndababuza gukora hejuru y'ubundi limit mwirirwa mubohereza ubundi kamagiri namwe abadamu baba diaspora mwe n'ugirongora umuhungu urumva nyamara nge nasanze nge nyamara nasanze abakobwa baturutse ubwenge uziko umukobwa buretse gatoya uziko umukobwa umukobwa ufite umugabo w'iburayi w'umu diaspora abafite rikasto abari gutigita higa imifungo agenda caracara higa imifungo nawe baramusayika nyine noneho rero n'abagore barongoye bano bajama barabagore b'abadiaspora barongoye bacamo mu Rwanda cyane cyane abastari no kuvuga ngo nawe ujye umurongora urongora uwo mujama uhite umuzamukana muri wareti uhite umujyana kuko nawe asigara ari gusayika abakobwa bari mu Rwanda ni beza kandi barabaduteje ngo babakodeshereje ngo za apartema izo apartema mubakodeshereza nyine nizo birirwa yewe mana izo mujye mubakodeshereza amazu meza zajya tubaha amapase nabo babanze barongore urumva muzajya muza muri ibishingwe murongora umuzamure urumva ntuzansiga i Kigali reba waranguze uri muri diaspora uzaze dusezerano njyane uwo munsi uzansiga hano umunsi wa kabiri nzaba ndi gusayika ubwo rero ngo muzi ngo mwararongoye urumva ngo mwarongoye abajama b'i Kigali ngo mufite amafaranga marake n'isora rekuyimirira bicana yirongoreye mwese mwari mwiri kwivugisha ubugambo yego Kenisoro yari ari muri Canada agiye kurongora diaspora yirongoreye umwana we yasezeraniye mu nyakabanda nabonye ariko njye nirongoreye n'umu diaspora urumva ntago nzarongora njye w'ubuvundeli sky tunjye nkubwiza ukuri no gushaka icyana kimeze neza kimeze nka Cynthia Akira cyane cyake ni soros. Inkakira cyane cyakora. Utangiye kukifuza se? Oya, wowe wifuzaga Pamela umugore wa Deben, nange rekane ifuzwa Kenisoro. Je ariko navuze ko Pamela mba mideni. Narya zakwishura byarangiye Deben yavuye mu rukizi. Amashe menshi wapfura. Kenisoro agiye kujya arayambaye gusanga abandi bagabo. Atararo. Yo nyine iri joro rarara. Si tugiye kugenda muri after party yiwe muri Green Lounge tutajyayo urarebe cyakoze ibintu byabaye muri iyi weekend mane ibintu biri kuba no umva Jafazo uzi ibintu byatubayeho nijoro namaze gusanga uwitwa Kimenyi ne Kimenyi ntabwo ari Kimenyi amena magi se ni Kimenyi amagi ariko warasaza n'umugabo wa Muyanga wagisaze Kimenyi yivi Muyanga jo sezeraniye mu mujyi wa Kigali yadukosoye akaje Paul agakanzu urumva eh ariko nawe ntigeze yunama yagendaga gutya urumva yagendaga rimwe kabiri mu sonde yunama sha twahita tureba hakurya y'uruzi Muyango yari yambaye neza by the way Muyango yari yambaye neza abantu babaherekeje benshi cyane bari waje mu wabonye abakinnyi bose na barajo baje bari kuri bench ako kamaro mari oya wabonye uwitwa Iradukunda Radu nabonye Radu Radu none Radu yambwiye ijambo arambwira ati mu bintu bya mbere byatumye ngende ka football umutoza wa ry'Amavubi yitwaga nde wa mbere Kanyankore ya wundi oya ratambwiye umwatozaga Amavubi bamwita gute mana isi n'ijuru we umwe ufite ubwanwa arumaze iminsi ari gutoza AS Kigali iyi bamwita gute wa mutoza w'Amavubi rata mu ngwanje umwatoza gakiyovu umwahoze utoza Amavubi oya Kiyovu rata yahise ajya gutoza Kiyovu bamwita gute bamwita Pepera ako mana aba bantu mwese na football muzi reka mamagara umuntu nge ngiye guhamagara umuntu ngiye wa mutoza ndashaka kumurekura imiri coach gaheri ugiye kuvuga ntago coach gaheri byo byarangiye coach gaheri wewe babari ubuzima bwacu bugiye guhinduka sky tumbabari gihorere urahinduka subundi umuntu agiye kutuzanye yatuzaniye bashagi yagize gute avuye gukora indirimbo na bani kimina nabimenye uwitwa Iradukunda Radu yamaze kumbwira yuko icyatumye reka football uwitwa Mashami Vensa ari we watumye reka football utaze kumbwira ngo depression uwitwa Mashami Vensa yamaze gutera abakinnyi bose bari kugenda bari ku mupira ubwo nyine Mashami Vensa yazanye amashami ashamikiye kuri kariyeri yari
uranga kumbwira ibiki Kenisoro uyu munsi wamaze kwigaragaza Kenisoro wamaze kwigaragaza uyu munsi wasezeranye uri gutegura igikwe breaking news igikwe cya Kenisoro kizaba ku itariki 5 z'ukwa kabiri dutegereje Roscana kabisa ni ugiye kamara sabira abahanzi bose muri iminsi batera inda okay Mesha the best way yarabyaye yego Bruce Melody Terinda kandi afite abana babiri oya akakeneye nundi Kenisoro Terinda urumva The Ben Terinda Green Ip Terinda ariko se Green Ip azaterinda nyuma ya The Ben kubera ko ni muto ya kuri we urumva Green Ip ufite abana batandatu oya ni 21 anganya na wese urumva abahanzi ni gusabira ko batenda Jono kizigenza rwose mbabari ruterinda nubwo Ariel Wise ya mbere Akoman kamaro nakasa mutwe Arine sano terwinda Ego Marina Bwiza Marina terwinda Bwiza Marina biravugwa yuko ivamuzi cyamaze gutera inda Marina oya nanda man ivamuzi akoresha kondo munaga je tena n'abyo urere nago biri kuvuga ku myanda sa makuru ndi kwikurira ku muhanda ivamuzi ki umva abakobwa bose yagiye ahura nabo nabo yaryamanye baba barundi kazi nabo mu bibiriji n'abanyarwanda bo mu biryogo nayo wose na mukobwa numwe ararongorera aho ngaho without kondo makoresha kondo mu ivamuzi ki niyo mabubonye Marina agiye kuba urubereri ako man Marina ukeneye kubyara mbabarira Queen Chatter Gwinda. Bwiza nandakeneye. Bwiza aracyari mutoya awe nari nesano. Ba Queen Chani batera Gwinda. Reka dusabire na DJ Brianne. DJ Brianne Terer Gwinda. Terer Gwinda urumva rwose turashaka kubona umwana urumva wa DJ Brianne. Yaramufite. Yaramukweretse. Eh man ntago ugibona posting umwana wa DJ Brianne. Yaramufite ashobora gusanga ari uwanyirasenge ariko si wagiye utuze. DJ Brianne Terer Gwinda urumva. Kuko turi gusaza. Nanjye ngiye guterina ariko noneho tubibutsa ko mugomba kuringaniza imbyaro sibyo nabyo kubyara abana 12 urumva mugomba kwibuka ko nago muri Afrika tugomba kuzakwira isi yose ngo abana bacu b'abanyafrika bo bakwira isi yose gusohoya tumenye no kuringaniza imbyaro The Ben we ndabizi ko yamaze kwitera urabizi neza makuru rafite none se pamera yabada twita Rata Keniso ugira urugo rwiza witeka abane nawe kabisa mara Keniso ratangiye umwaka neza kandi nkurangira umuti kugira ngo ugishimishe umugore wawe neza Kenisoro ugira hari mu biryogo bagwicaye cyita ngo inkari z'abasenegare ukinywe utahe urumva